Mu ijoro ryo kuri iki cyumweru rishyira kuri wa mbere tariki 10 Gicurasi 2021 nibwo izi nzu zasenyutse. Mu buhamya bw'abaturage baganiriye n'itangazamakuru rya Flash bavuga ko hashize igihe inzu zaratangiye gusatagurika. Aba baturage basenyewe n'iki kiza bacumbikiwe na bagenzi babo baturanye ariko barasaba ko bafashwa bakabona aho batura. Numva abantu bari kuvuza induru bavugije induru ndagiye. None ngiye kubona ngize kwa musaza ndebye inzu muritse hejuru mbona amabati yo yitse. Mbonye yitse kwa ridafonse mbona byitse. None ndebye kwa muhungu we mbona hacitse mu mufurege. Namutse ngize kwa birantere bibaye saa 10 nsanga inzu yabaye gutyo kandi urabona ya inzu y'amatafari. None ngiye kubona mbona inzu z'umuhungu we zagenda abantu ubu ngubu nisubira inyuma simbo naho nyuro. Nisubirira inyuma. Nisubiye inyuma rero umuntu aza ati arambwa ati inzu uracyayirimo. Ati ariko iyo uri kureba inzu ukabona ikomeye ukagira ngo ntiza kugenda. Mukandi kanye ngiye kubona mbona hano hari kumanuka nibwo nafata gutuntu rwende ka ntuvanimo uko ndi kutuvanamo nkaje mbona biri gutsuka ngi nuko nabibonye ahubwo ngiye ikibazo mfite ubu turatura hehe turarya iki ubu wakubaza ngo nyereka ahantu wari utuye cyangwa nyereka runaka aho yaratuye cyangwa nyereka inzu ye naho yarishinze ntayo wabona icyifuzo ngiye nuko nyine ni mushaka ahantu mudushyira mujye munatugaburira none se ubu ngubu ko ngiyewe urabona ntungubu urabona nkanga hari nk'umubyeyi ufite nk'abantu batandatu cyangwa barindwi nawe n'umugore bo ntabati ntaki bo none muri kuvuga ngo nibage ngo kusengera nibyo none se nimunjyana mu rusengero umukango ngojya nako ko nani gumba gusoroma ibishyimbo hariya hepfo nkakura amatike nkakura imyumbati n'ibijumba none uhunda agiye kubikura he ikifuzo nuko mudushakira ahantu tugomba kuba mukadutunga mukaduha ibyo kurya bugezeho nyine tubona noneho byabindi byose biri kugenda noneho biri kwihuta imaze kwihuta nyine biri birandura no kuvuga ngo byibirandura noneho imigezi yari hari twavomaga yahise ifungana imaze gufungana biba ngombwa nyine ko ntawongera kugera aho ngaho ntawe n'amatungo ubwo twagiye kuko byagendaga bibisenyuka tubireba twagiye dukuraho amatungo ariko bijyanye none n'ibindi byo hejuru no mu nzu watinya kwinjiramo ko kunza kubaka inkarakara nzu d'amatafari y'inkarakara winjiragamo amara kwinjiramo ukabona idafari rahubutse mu ijoro rya none mu rukerera twumva umusozi uri gutsuka abantu bari bari hepfo barimo batubwira ati inzu zatangiye gutsuka ziri kumenagurika leta ko dufata ingamba zo kubyutsa abaturage bose tujya gutabara abo bantu tubafasha gukuramo amatungo n'abana babo Mukamasaba Proni umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke yavuze ko bagiye gushaka aho baba bacumbikiwe ariko ko Croix Rouge yabemereye amahema imiryango 74 igizwe n'abantu 395 bose bamaze kubona aba bacumbikira bo mu miryango indi miryango 43 igizwe n'abantu 236 abo ngabo bo ntabwo barabona aba bacumbikira Icyo rero turi gukora nk'akarere nuko turi gushaka aho aba baturage bashobora kuba twavuganye na Croix Rouge yatwemereye amatente tugiye gushaka uburyo twabaterera amatente babashe kubaho Izi nzu 39 nizo zasenyutse naho izindi 78 zirasatagurika imiryango 74 igizwe n'abantu 395 yabonye aba bacumbikira naho imiryango 43 igizwe n'abantu 236 abo ngabo ntabwo barabona aba bacumbikira ubuyobozi buravuga ko mu ijoro ryo kuri uyu wa mbere bashyizwe mu nsengero zitandukanye mu gihe batari bubakirwa amahema bemerewe na Croix Rouge Imyaka irimo ibisheke, intoryi, ibishyimbo n'amashyamba byagiye ariko ingano y'ibyangiritse ntiramenyekana. Ni inkuru ya Sitio Ndori mu ijwi rya Agahozo Amiel.